Tiba kunzi ba sport Galaxy Rwanda ewa nareka nizere ko mumeze neza cyane ndaba suhuje cyane ari nako mbaha ikaze kuri sport Galaxy Rwanda reka mbanze suze abantu bari hirya no hino mu bice bijye bitandukanye by'igihugu yaba munara yama ajyaruguru amajyepfo uburasirazuba urengerazuba ndetse namwe muherereye mu mujyi wa Kigali abanyamujyi rwose ndabasuhuje munyandikire muri comment munsuhuze ewana dore nange mbamba suhuje rero namwe munyereke muri comment n'udutima twinshi ni nasho nyinshi ko muba amunkurikiye moneze yombi ko amakuru mbagezeho gatanu kuri gatanu muba muyakurikiye nta kibazo na kimwe. So reka nizere ko mumeze neza rero muri kano kanya ambaza ni amakuru ashushe gapapu mu Rwanda zatangiye kuvuza ubuhuha. Tiniga papu chimbaza ni rero muri kano kanya muraza gutungurwa cyane kwa yarako ni inkuru yateje saga ni inkuru yavuzwe cyane hirya no hino mu bitangazamakuru ariko namuntu numwe ibibaye wabyizeraga namuntu numwe watekereza ko iyi kipe yakoraga papu ku buryo bukomeye cyane ku buryo bugeze ahangaha ikagarikisha bimwe mu bigugu dufite hano muri shampiyona y'icyiciro cya mbere hano mu Rwanda ubwo muhise munabyumva ko tugiye kuganira ku makuru akomeje kuvugwa hano mu Rwanda cyane cyane muri transfer rumors everywhere ziravuza ubuhuha. So mbaha ikaze rero ikipe ya Police Football Club mfite ewan yasinyishije uwitwa Anne Erija wakiniraga ikipe ya Bugesera Football Club. Iyi nkuru ndayihera he koko mwabantu ibintu biratunguranye uyu musore mbere yuko nkomeza n'umusore wavuzwe cyane muri iyi sezo niba hari abakinnyi bavuzwe cyane n'uyu musore Anne Erija biherekejwe n'uko yatsinze ibitego 15 ari mu batsinze ibitego byinshi bigaherekezwa n'uko yahamagawe mu ikipe y'igihugu cy'u Rwanda Amavubi yifuzwa n'umutoza Frank Spitra ariko bikaza kurangira bidakunze bonako amahirwe yo gukina Amavubi twategereza mu mikino itaha kuko ibiri ntabwo azayikina ariko Anne Erija yavuzwe mu ikipe ya Rayon Sports. Anne Erija avugwa mu ikipe ya APR Football Club ko yewe yari no yari ifite amahirwe yo kumwegukana ndetse avugwa mu ikipe ya Police Football Club navuga ko Police Football Club bari underdog they were underdog in this transfer deal ariko birangiye aribo basinyishije uyu musore Anne Erija wakiniraga Bugesera uyu munyana Nigeria mana yange Police bonye umukinnyi mwiza babonye rutahizamu na kabuza navuga ko naramuka afatanyije na Hakizimana Muhajiri ndetse na Peter Agbrevo baraza kuba bafite ubusatirizi bwiza cyane. So mushobora kwibaza rero ngo byagenze gute ikipe ya Police Football Club yasinyishije rutahizamu Anne Erija wakiniraga Bugesera Football Club amasezerano y'imyaka ibiri tayari yamaze kuyaterekaho rwose. Ku munsi w'ejo nibwo nababwiraga ko Emi Fire yari ari kumwe n'umutoza Mashami Vensa bari kumwe n'ubuyobozi bw'ikipe ya Police hariya ku Kacyiru barahageze rwose bagira byinshi baganiraho ari byo bibyaye gutereka umukono ku masezerano y'imyaka ibiri Anne Erija akinira ikipe ya Police Football Club. Mu ijoro ryo kuri uyu wa kabiri rishyira ku wa gatatu nibwo ikipe ya Police Football Club yashoje gahunda zose zo gusinyisha rutahizamu Anne Erija wari umaze iminsi avugwa mu makipe agiye atandukanye arimo za Rayon Sports ndetse na AZAPR Football Club. Birumvikana uyu rutahizamu ukomoka muri Nigeria yashize umukono ku masezerano y'imyaka ibiri atanzweho akayabo ka miliyoni zisaga 40 z'amanyarwanda ari umukinnyi w'ikipe ya Police Football Club. Ubwatsi buramenetse muri ikipe y'igipolisi narababwiye ko uyu mwaka agiye kuba competition tugiye kubona noneho shampiyona iryoheye amaso kurusha izindi shampiyona zose zatambutse. Tuzaba turyohewe cyane abantu batazabagaragara ku bibuga
ewana muzajya mwomba byinshi cyane nimba kugeza ngo Police Football Club ikora deal nk'iyi ngiyi bivuze ko ibintu bigiye kuzaba ari miriro ari sinzi uko nabivuga kabisa. So an Elijah yaramaze hafi ukwezi avugwa mu ikipe ya Police Football Club gusa bikaba ibyo gusinya bitari byagakozwe yaravugwagamo ariko ibyo gusinya bitaragakorwa kugeza ubwo ikipe ya Police Football Club yitegura gusohokera u Rwanda mu mikino ya CAF Confederation Cup yaguze umwaka wa Ani Elijah yarafite muri Bugesera Football Club ndetse banamuha amafaranga ye bwite yo gusinya umwaka wa kabiri. Ngo yarasigaranye umwaka muri Bugesera Police Football Club imena banki yerekeza muri Bugesera barayibwira niba Anelija afite amasezerano y'umwaka umwe twe tuje kuyagura mutubwire ibyifuzwa byose byo musaba tubibahereze tubugure uyu mwaka nawe kandi ahita sinya n'undi mwaka bibe imyaka ibiri akinira ikipe ya Police Football Club. Bugesera bavuga ati rero okay nibyo mushaka twe turi tayari cyo dukeneye ni pesa muduhereza amafaranga anirijya mu mugumane mu mutware rwose twebwe tuzashaka abandi cyane ko na byinshi turimo turahanganira. So ape ikipe rero ya Bugesera birangira iretse an Elijah yerekeza mu ikipe ya Police Football Club. So mu cyumweru gishize rero ikipe ya Rayon Sports nayo yaje gushaka uyu mukinnyi ndetse ifite n'amafaranga yo guhita imugura yamaze no kumvikana na Bugesera Football Club. Ariko perezida Uwayezu Jean Fidèle uyobora Rayon Sports aza kugira ubwoba bwo guhangana n'ikipe ya Police Football Club ahita bivamo murabyibuka ko nawe yavuze ko atahanganira umukinnyi n'ikipe irimo Police n'ikipe irimo APR Football Club atayo ma ikipe yo muhanganiye umukinnyi ishaka wakurama kawe karenge. Nibyo byabaye rero Jean Fidèle avuga ati uyu tuwe tumuretse adiringe na Police twe twabyinjiramo ari uko diruye na Police bitari kugenda neza hajemo rwangendanye ariko mu gihe ibiganiro bikimeze neza cyambere cyo bafite amafaranga natwe yego turayafite ariko guhangana umukino na Police biba bigoye cyane ku uyu mwaka nyamuneka bareyo tuvugisha ukuri ikipe ya Police izasohokera igihugu muri CAF Confederation Cup anerija ubuze spotlight mu mavubi ubuze umwanya mu mavubi nabwo ya joining ikipe itazasohokera igihugu asize ikipe izasohokera igihugu cyane kandi n'umukinnyi ushaka kwigurisha akicuruza akagaragaza impano ye akaba yareba ko hari indi ikipe akomeye arenza ya hano mu Rwanda yamwifuza akazayerekezamo. So Rayon Sports perezida Jean Fidèle yatanze imihoho aravuga ati mumureke aganire na Police ubwo bari mu biganiro twe nabwo twarusyaho nabwo twahangana na bitavuze ko amafaranga tuyabuze ariko reka tumurekere ikipe ya Police Football Club. Uyu an Elijah rero umaze gukina umwaka wa mbere mu Rwanda ari mu bakinnyi batsinze ibitego byinshi kuko we na Victor Mbawuma bose bakomoka muri Nigeria batsinze ibitego 15. So ubwo rero urumva ko an Elijah ariko abanyarwanda benshi bavuga bati reka tumutegereze turebe na sezo ikurikira nimba azongera agakora sezo nziza nk'iyo yagize uyu mwaka atari igihe usanga umukinnyi akiri aribwa kiza mu maza ye akaza agakora ibitangaza ariko sezo ya kabiri ugasanga biranze ariko njye ntabwo mbona anerija ko byakwanga muri sezo ye ya kabiri akinira hano mu Rwanda. Niba yari mu ikipe nka Bugesera Football Club tuvugisha ukuri ikipe yari kurwana no kutamanuka ari mu myanya ya nyuma ahabi ikaza gusigara mu cyiciro cya mbere ku munota wa nyuma icyakoze cyo icyo twese tuyiheraho icyubahiro rwose twayihaye ni mu gikombe cy'amahoro Bugesera yaratwemeje pe
amaikipe yose yari yitabiye iki gikombe, Bugesera igahatana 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 mpaka no kuri finali ngo ba bagakina finali na Police. Hari Bugesera agenda baratwemeje. Anne Rija rero yari mu bakinnyi beza bagufashije gukora ibyo bintu byose bijye bitandukanye. Kuba yivuyemo muri Bugesera yari imeze gutyo akerekeza muri Police, noneho Police irimo iragura iri kumena banki ishaka kuzana abandi bakinnyi beza, agiye mu ikipe noneho iri competitive ikipe ishize hamwe aho azasangamo abandi bakinnyi bazamufasha akona imipira noneho ibitega akabimarira mu nshundura. Urumva ko rero Anne Rija njyewe mwitezo kuzabona noneho atsinda ibitego birenze 15 kuko muri Police nakina zahaburira. So ngayo ngoko rero ikipe ya APR Football Club ubwo nigaritswe kuri Anne Rija nayo yaramwifuzaga bikomeye cyane, ndetse bakavuga ko bamubonye yaba ari yajya afatanya na Victor Mbaoma mu busatirize bagakina ba rutahizamu babiri, abombi ba nimero 9 2. Ubwo baramuze ikipe ya Rosport nayo yaramushatse, ariko yo bivamo hakiri kare nayo iramubuze. Ubwo rero amashi yose kuri Police Football Club itangiye gutera abantu ubwoba, nababwiye ko ishampiyona izaba iri ku rwego rwo hejuru, izaba arimo guhangana gukomeye cyane. Amakipe yazamutse nayo ariamo aravuga ko agiye gukora cyane akitegura akagura abakinnyi akamena banki. Ubwo rero duhanze amaso shampiyona y'umwaka utaha ubwo izaba igaruka mu kwezi kwa 8. Ferugwafa yamaze kubishyira ibintu byose hanze, igihe izagarukira n'igihe izasorezwa n'andi marushanwa yose azagenda aba, byose biri hanze. Gisigaye ni uko dutegereza tukareba amakipe yacu dukunda turi benshi ukazaba yariteguye. So ngayo ngoko rero nayo makuru yaragezweho, nuko habayeho gapapu ikomeye cyane. Anne Rija yamaze gusinyira ikipe ya Police Football Club, atanzweho miliyoni zisaga 40 z'amanyarwanda, akaba asinye imyaka 2 muri iyi kipe ya Police Football Club. So twongere twibutse gukora share ndetse na subscribe kuri Sport Galaxy Rwanda kugira ngo tujye dukomeza akubana mu makuru agezweho abakomeje kugenda avugwa hirya no hino mu mikino yaba hano mu Rwanda, ku mugabane wa Afrika, ndetse n'irwota amasimbi ku mugabane w'Iburayi. Turakunda cyane, ciao ciao.